no musi haba bya Rastaman hari haba tsiko nkubise imisi ibiri ndabwirirwa ndabura kutsareka nakubwire mane juno musa akunungira kubura iki papa do baremera abankura menye niko ndagaswingi ngije cyo nkubwiye cyo umutwe batawumenye sinemera cyo mwana wa mutsehehe hemwe gatamba man taka nkubwire serious uno musa de haracho wambaye pe uziko ntambuka neza nkumva ibiyetse yetse biriko biraza mu maso nkabona umuntu ndamubonamo abantu batandatu ufite amayetse mu mutwe kayetse akurika nkubwiye amayetse mani reka gutinda mu magambo ndi kubona hari n'ubundi bugabo uri kuhava hariya kariya k'inyuma gafite ibega kari urakabona kari ntakubona kajya rero karyama aba ariko nyine twesura nta bintu byishe ijya bege sibyo ngiye kumujijisha nawe uhita uyitwara vuba vuba sawa ntari twitegure Kuvuna kuronya na yibwa eh aho aherenje we ndakwica wowe wibye benshi none boss nyuma yo kunyaraho nyihangana n'uburyo kunyica ndakwica